n'umusore twasanze imbere y'ibitaro bikuru bya Kigali cyashika afite umuba w'impapuro yitwa Horushakiye Protogene atuye mu karere ka Ngororero mu murenge wa Nyange tuwa musanze yatubwiye ko ngo yigeze gufungwa yaguze ibyibano hanyuma ngo aza gukubitwa bikomeye n'uwayoboraga gereza ya Rubavu yarafungiye ariko ngo yaje gufungurwa ku mbabazi za nyakubahwa perezida wa Repubulika ni ibintu wicara akagutekerereza ubundi akakubwira karengane yagize banyita Horushakiye Protogene abana nimfungiye muri gereza ya Rubavu ndekubona nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ejo bundi itariki 20 hari n'ihari nibuka nari nafungiwe cyacyubujura nibyo nwe naguze binyanye n'amategeko kibwe byabyibwe mu rusumo amamashini n'ibindi bikoresho ubwo umukuru w'igihugu ejo ndarandekura imbabazi andekuye andekura ariko narakubiswe n'umuyobozi wa gereza ubita kayumbi no sene maze kunkubita bambwira ko njewe ngomba kujya kwivuza batagomba kunyishyurira biba ngombwa ko njya kwa perezida wa Repubulika nandikira umukuru w'igihugu nsaba ko bandenganura umukuru w'igihugu muri perezidansi baransubiza bambwira ko ngomba kugenda akarere kakanyubakira inzu kakama n'amafaranga yo kurya bakananyishyurira umukozi ugomba kujya njyana ahantu ngiye kwivuza bakamfasha mbese bakabankize n'ahantu bancumbikiye n'ahantu ngomba kuba ndi mu gihe batari banyubakira iyo nzu muri ibyo byose aho kugira ngo babikore meya w'akarere ka Ngororero yaranyohereje amaze kunyohereza arambwira ngo njyewe ngo ningene njye ku bitaro Faisal ngo nimara kugera Faisal ngo baramvura ngeze Faisal bama amafaranga 10,000 byo kujya Faisal ngeze Faisal barambwira ngo nago tukuvura udafite transfer yashika genda uje shashika no ku bitaro bya Moro baguhe transfer uyizana aha ngaha tukubage ngeze Faisi ngeze ku muhororo barayinyima bayinyimye biba ngombwa ko nitabaza umukuru w'igihugu banyandikira ko banyi bemeza ko bagomba kumfasha bakama ibyo byangombwa nkabasha kugenda nkavugwa barako nakubiswe n'umukozi wa leta ariko muri ibyo byose banyemereye yaba inzu yaba ibyo kurya yaba n'ubuvuzi nta na kimwe nigeze nkorerwa ni ukuvuga ngo mvayeho gutya gusa igitangaje kuri ibi cyangwa afata nk'agahoma munwa n'urugendo yakoze kuva Ngororero agere Kigali we kubera ubumuga yatewe n'izo nkoni yakubiswe atabasha guhagara cyangwa se kwicara agendera mu kagare byabaye nk'inzira y'umusaraba kuko yakoresheje iminsi irenga itatu navuye Ngororero n'amaguru n'igare ryanjye nagiye iminsi itatu ngiye nasunika abantu bajya neza bansunikira ndaza mpaka ngeze hano muri shehashika ninjiyemo nahageze kuwa kane nimugoroba ubwo biba ngombwa ko rero njyewe bamfata barambwira ngo nindyame hanze ngo mpaka kuwa mbere bigeze nimara kugera ku wa mbere nzasaba ubufasha bwo gusubira iwacu bansubize mu ntara umubonye yicaye mu kagare wagira ngo hari ubuzima buzima afite ariko ntabasha no kwikura muri aka kagare umugongo waracitse ubusinshobora guhina amaguru ciciyemo hano urukenyerero rwaracitse hano n'amaguru businshobora guhina ubwo ni gutya businshobora kugahina gutya businshobora kugahina mu gatuza igufa ryaraturitse iringiri ryaraturitse ryo mu gatuza ryacicemo kabiri hano ngire niho bagomba kukubaga ngo umugongo ngo niho hantu hababaye cyane kuko ngo igufa ryo mu gatuza barisubije inyuma ariko mfite n'ibyangombwa bigaragaza ko barishubije inyuma n'imikandara byose banyandikaga ni umuyobozi wa gereza yankubitaga bate y'imbunda ikibuno cy'imbunda 2017 amaze imyaka itatu meze gutya ariko nari mfunze ubwo nabashije kuzamura ikibazo cyanjye ariko maze kurekurwa n'umukuru w'igihugu kubera ko yari yariyambaje umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yageze muhanga ngo aza kwivuriza i Kigali kuko ngo aza guhamagarwa na telefone yo mu biro by'umukuru w'igihugu bamusaba ko yakoroherezwa kugera kwa muganga ariko nabyo ntibyakozwe kuko yasubijwe muri Ngororero ubundi ahatwa igiti n'umuyobozi w'umurenge karahava kuvuga ngo nari ngeze muhanga hariya mu mero mu biro bya perezidansi barahamagara ngo ndi hehe ndabwira ati ngeze mu karere ka Muhanga akarere kanze kumfasha none nje n'amaguru nje hakujya shehashika bahita bambwira ngo ninjye mu biro bikuru by'akarere ka Muhanga
Meya mfashe hari imodoka z'abanyabuzima mu buzima bamfashe bangeze shehashka kugira ngo mbashe kubona na muganga nandikiwe transfer. Ngeze Muhanga meya wa mu karere ka Muhanga ahita ahamagara meya wa karere ka Ngororero amubwira ko ari umuturage we woherejwe muri shehashka wahamagara ibiro bya Providence isaha ya saa cyenda n'igice ko agomba kujya mu bitaro bya shehashka. Meya ahita atanga itegeko aravuga ngo nakugira ngo mujyane kuko ubwo ngubwo agiye guhita ajya kuturega kwa perezida ati mu mugarura ahangaha nimumara kumugarura ahangaha mujyane ku murenge twebwe ikibazo cye turagikemura cyo kwivuza n'amafaranga tuyamuha. Ngeze ku murenge Inyange imodoka y'akarere njyanywe n'umukozi w'akarere hamwe n'umudaso bankuye mu modoka bankubita nkubitwa n'umuyobozi w'umurenge bigera aho nkubita inkoni hano ahita acika igisebe. Sosiyete sivili wasigariyeho gitifu kubera ko gitifu ari muri konje wa Nyange rengi iki gikomere. Kubijyanye n'ibi bibazo byose cyane cyane cyo gukubitwa n'uwayoboraga gereza ya Rubavu witwa Kayumba inosashyira mu majwi, twagerageje kuvugana na Periga Kwaya Uwera muvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe kuvunga n'abagororwa mu Rwanda RCS, ariko ku murongo wa telefoni inshuro zose twagerageje ntiyigeze twitaba. Ibi byatumye noneho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'inzego bwite za leta cyane cyane zibanze tuvugana na Ndambaje Godfrey wa muyobozi w'akarere ka Ngororero, maze ku murongo wa telefone adusubiza rya kuko ibyo avugana bivuga cyo ariko nta bimenyetso icyo kumufasha usibye na presidenti. Ntabwo ibyo avuga byose ibyo ntabwo badusabye kumufasha kuko n'ubundi dusabye gufasha abaturage bacu kuko yaje hano ku karere tumwereza mu murenge ngo agereho ari nafashwe ari mu murenge w'iwabo. Ariko ageze mu murenge ntabwo yashoboye kumvikana n'ubuyobozi bw'umurenge, nagiye kumva numva bariho barambwira ko yavuganye na visi meya avuga ko yagiye nta kufasha uramusanga ahandi atari mu murenge w'iwabo. Visi meya we ngo yaramubwiye ngo azajye kurega aho ashaka. Oya ntabwo nabifata nk'ukuri kuko hari byinshi agiye aravuga bitari byo. Ubyo nibyo ngibyo urumva visi meya yamubwira ngo ajye kurega aho ashaka cyaba harimo kurega. Nubwo uyu muyobozi w'akarere ka Ngororero avuga ko uyu muturage ashobora gufashirizwa mu murenge ngo atafashirizwa ahandi, ushobora kwibaza niba ibitaro bikuru bya shehashika cyangwa se ibitaro byitiriwe umwami Faisal aho bigaragara ko ariho agomba kuvurirwa, ibi bitaro byombi byubatse mu murenge wa Nyange kugira ngo abatava mu murenge bikakuyobera. Ni ikibazo avuga ko inzego zibishinzwe cyane cyane ibiro by'umukuru w'igihugu ngo zakagombye kumufasha kigakemuka. Celestin ayurusha amaboko, BTN TV. Tariki ya 10 z'uku kwezi nibwo twari twabagejejeho inkuru y'umusore bitwa aho rushakiye protégene wo mu karere ka Ngororero ni mu burengerazuba bw'u Rwanda. Icyo gihe yari yakoze urugendo rw'iminsi itatu ari mu kagare k'abafite ubumuga. Avuga ko ngo yakubiswe n'uri umuyobozi wa gereza ya Rubavu akaza kurekurwa ku mbabazi za perezida wa Repubulika, ariko yaramugaye bikomeye cyane ndetse ngo yaje kwiyambaza ibiro by'umukuru w'igihugu biza kumwizeza ubufasha binyuze ku rwego rw'akarere, ariko akarere ngo karamutererana. Icyo gihe tumusanze ku bitaro bikuru bya Kigali shika avuye gufata imiti iyo ngiye gufata urugendo asubiye Ingororero. Muri make yari yatubwiye muri ubu buryo: ubwo umukuru w'igihugu ejo ndarandekurama imbabazi andekuye ariko narakubiswe n'umuyobozi wa gereza uwo bita Kayumba Innocent, maze kunkubita bambwira ko njyewe ngomba kujya kwivuza batagomba kunyishyurira, biba ngombwa ko njya kwa perezida wa Repubulika nandikira umukuru w'igihugu nsaba ko bandenganura. Umukuru w'igihugu muri perezidansi baransubiza bambwira ko ngomba kugenda akarere kakanyubakira inzu kakama n'amafaranga yo kurya bakananyishyurira umukozi ugomba kujya njyana ahantu ngiye kwivuza bakamfasha, mbese bakabankize n'ahantu bancumbikiye n'ahantu ngomba kuba ndi mu gihe batari banyubakira iyo nzu. Muri ibyo byose aho kugira ngo babikore meya w'akarere ka Ngororero yaranyohereje, amaze kunyohereza arambwira ngo njyewe ngo ningende njye ku bitaro Faisal ngo nimara kugera Faisal ngo baramvura. Ngeze Faisal bama amafaranga ibihumbi 10 byo kujya Faisal. Ngeze Faisal barambwira ngo ntabwo tukuvura udafite transfer ya shehashika, genda ujye shehashika no ku bitaro bya Mororo baguhe transfer uyizana aha ngaha tukubage. Ngeze Faisal ngeze ku Muhororo barayinyimye biba ngombwa ko nitabaza umukuru w'igihugu banyandikira ko banyi bemeza ko bagomba kumfasha bakama ibyo byangombwa nkabasha kugenda nkavugwa barakona kubiswe n'umukozi wa leta. Ariko muri ibyo byose banyemereye yaba inzu yaba ibyo kurya
yaba n'ubuvuzi nta na kimwe nigeze nkorera navuye ngororo n'amaguru n'igare ryanjye nagiye iminsi itatu ngenda nsunika abantu bajya neza bansunikira ndaza mpaka ngeze hano muri CH kaninjiyemo nahageze kuwa kane nimugoroba umugongo waracica ubusinshobora guhina amaguru cikiyemo hano urukenyerero rwaracice hano n'amaguru ubusinshobora guhina ubone gutya ubusinshobora kugahina gutya ubone gutya ubusinshobora kugahina mu gatuza igufa ryaraturitse iringiri ryaraturitse ryo mu gatuza iringiri ryo mu gatuza ryaracicemo kabiri hano ngire niho bagomba kukubaga bagomba kubaga ngo umugongo ngo niho hantu hababaye cyane kuko ngo igufa ryo mu gatuza barisubije inyuma ariko mfite n'ibyangombwa bigaragaza ko barishubije inyuma n'imikandara byose banyandikaga ni umuyobozi wa gereza yankubitaga bate y'imbunda ikibuno cy'imbunda hagati ariko aka kababaro n'inzira imeze nk'iy'umuseraba yanyuzemo avuga ko ubuzima bukomeje kutamworohera ndetse inzego z'ibanze cyane cyane akarere bakaba baramutereranye kuri uyu wa kabiri mu mugoroba twumvise telefone ye aduhamagara ashima itangazamakuru avuga ko ubuvugizi twamukoreye ngo ari icyo bwamaze kuko kugeza ubu noneho ngo inzego z'ibanze hari kimwe mu by'ibanze zakoze ubu ngo bamukodeshereje inzu nubwo ngo hari ibindi yemerewe n'ibiro by'umukuru w'igihugu atarabona bamaye icumbi ry'ahantu mba ubu ngubu ahantu ndi bamaye akayekara kujya mu kureberera ni bande baguhaye inzu akarere ubwire neza uko byagenze ubu byagenze meya yari yavuze yari yavuze ngo baze kumpingubara ngo barama ahantu mba noneho biba ngombwa ko banyereka ahantu ubwo bamaze kuma ahantu mba mu icumbi ariko ubwo ngubwo hari umuntu wazanye akantu k'akayikara agashyiramo arambwira ngo njye mba nirebera umuturage ni umuntu twari tuziranye n'inshuti yanjye nabyakiye neza uretse ko bimwe batarabishyira mu bikorwa kubera ko baramutse babishyize mu bikorwa nahita mbahamagara nababwira ko babishyize mu bikorwa ubwo nari natuye ejo none muri perezidansi ndabibabwira bibabwiye mbabwira ko n'itangazamakuru ryamfashije bakankorera ubuvugizi ubwo nabo barambwira ati noneho uzabashimire kwitaba ku buvugizi babukoreye ati ariko noneho uyu munsi wa none meya turashaka ngo ko abishyire mu bikorwa nubwo yishimira ko iyi ntera itewe ariko nanone arasaba ko yagombye gukomeza kwitabwaho nk'uko byasabwe kandi nk'uko inzego zari zabyemeye ntizibishyire mu bikorwa. Celeste nawe yurusha amaboko BTN TV.